Nongeye kubasuhuza nshuti bavandimwe mukurikiye Bambu Rwanda TV ibagezaho uburyo bwo gukora intebe zikozwe mu migano. Ndabasuhuje, bahaye ikaze kuri YouTube channel yacu. Ngarutse ngira ngo mbabwire ko tugiye kongera gutangira indi ntebe nshyashya n'indi projet yo kubaka inzu. None tugiye kubigisha kubaka inzu mu migano. Nizere ko muzaba muhari, tuzaba turi live nubaka ndi live, ubundi mureba uko bikorwa, ndetse n'utazaba ari live ako kanya azabireba kuri YouTube, kuko ntabwo nzabikuraho, bizagumaho, azajye arareba. Nk'uko bisanzwe, aha hantu murahazi, ziriya ni za ntebe zanjye ziba zitararangira, ariko haba hari n'izirangiye, ni uko umuntu abirundagura kugira ngo akunde abone umwanya akoreramo. Urumva nawe i Kigali ibintu ntabwo biba byoroshye, ntabwo biba byoroshye. Ubwo rero ahantu hato ufite uba ugomba kuhakorera ukahabyaza umusaruro. Ubwo ngubwo mbahaye ikaze kandi bashishikariza gukanda subscribe, ubundi tukazajya tubana umunsi ku munsi, mukabasha kumenya ibintu bishya nabazaniye, agashya nabazaniye mu gukora intebe nshyashya. Ubu ngubu ni ukugenda atangirira kuri zeru, gutangira kuri zeru nkarinda ngeza ku musozo w'intebe. Umusozo w'intebe mumaze kumenya uko namwe mwayikora, kandi ndabizi neza bizakunda nidufatanya, mukanyereka ko turi kumwe. Kandi nimutanyereka ko turi kumwe, njyewe nzakomeza nkore, ndabizi bizabagwa neza, kandi hari n'abazaza nyuma bakabibona. Ndabizi neza, kuko hari abantu benshi bakomeje kujya baranyandikira mu gikari bambwira ati: "Se wakongera ugatangira indi ntebe, ko ya yindi twayibonye nubwo tutayimenye, ariko dushaka ko wongera gutangira indi ntebe ukayitwigisha nayo, noneho nyuma ukazadusubiriramo nka révision." Ubwo rero abo bantu narabumvishe, ntimuzagire ngo sinabonye message yayo. Ubwo rero reka mbonereho kubabwira ngo mukomeze gukanda subscribe kuri Bambu Rwanda TV, ubundi tuhatwike. Twari tuzi ko Abashinwa aribo bakora biriya bintu by'imigano, babikora neza, ariko ubu ngubu natwe Abanyarwanda twageze kuri level yabo, ndetse tuzanabarenza. Tuzanabarenza kuko ndabizi neza, ibikoresho turabifite, imigano turayifite, Kinigi ihinzemo imigano yo tuzakoresha, ndetse hari n'indi migano myinshi bari kugenda batubura bahinga. Ndababwiza ukuri ko mu minsi iri imbere tuzaba twarateye imbere kurusha Abashinwa. Kandi mujye mwizera ko nanjye ubibabwira ndizera ko bizakunda. Ndizera ko bizakunda. Murakoze cyane, murakoze cyane. Ubwo intebe turayitangira uko mbonye mwagize, mwanyeretse ko mwabonye video, like, share, comment, ndetse n'inyunganizi mumbwira ati: "Aha n'aha wabigenzaga nabi, ariko ubu ngubu dushaka kubikora gutya." Njye ndi tayari kubibakorera uko mubyifuza. Murakoze cyane, bye.